Blazer Wanda. Halo, Alo, wiriwe neza. Niriwe neza. Urimo uravugana na Nzabatungura Blaise, Yego. Umukozi wa Eliminati Rwanda. Eliminata Rwanda, Eliminata Rwanda. Eliminati Rwanda. Wigeze uyumva? Njya mbyumva ahantu hanze nko muri Amerika, mbibona ku bintu by'amafilime, mu makuru gutyo gusa, ntabwo ndabyumva. Okay. Wowe turi kuvugana witwa nde? Nitwa Ishimwe Daniel. Yes, Daniel, turi kubona ko ariko witwa. Ni ukuvuga ati hari impano yaguteganyirijwe. Impano yo muri Eliminata? Ni ukuvuga ati Eliminati Rwanda igira abantu ifata runaka bitewe n'ibintu bakora. Ni ukuvuga ati wowe turi kubona ko uri umuminisitiri. Twakugeneye miliyoni 25. Miliyoni 25? Yego. Ni ukuvuga ati izo miliyoni 25 tugira abantu runaka hano mu Rwanda tuzigenera byibuze mu gihe kingana n'ukwezi, tukaba tubasha kuziha umuntu, ariko nawe tukagira ibintu tumusaba. Ni ibiki se nyine musaba, ibintu byerekeranye n'ibyo ngibyo? Ni ukuvuga ati ikintu usabwa, we wageze muri sisiteme, n'ubundi ibyo twakubwira byose ugomba kubikora. Ikintu cya mbere, haba hari ibitambo runaka. Ibitambo? Yes. Gutamba abantu se cyangwa inyamaswa? Tuza, tuza, mbanze nkubwire. Ni ukuvuga ati ushobora wowe turagusaba gutamba. Okay, ikintu cya mbere urabanza gukora, ugiye kwiyandikisha. Kwiyandikisha ni amafaranga 25,450. 25,450? Yego. None ayo mafaranga ukimara kuyatanga, tuzakubwira ibitambo ugomba gutamba, nurangiza uhabwe n'ayo mafaranga miliyoni 25 twakubwiye, tuguhereze n'inzu eshatu za kadasitere zo kubamo z'ubuntu, tuguhereze n'imodoka enye, tuguhereze n'inzu imwe ya etaje yo kubamo n'umuryango wawe cyangwa icyo ushaka, no kuza kuyiriramo ambiance. Ni ukuvuga ati ikintu cya mbere ugomba kubanza gutanga ayo mafaranga. Turi kugendana? Ndi kubyumva. Ubwo ngubwo ni ukubanza umuntu akayatanga. Rero tugiye kukubwira kode ugiye kuyishyiraho, uhita utubwira imyirondoro yawe yose na nomero y'irangamuntu n'aho uherereye. Turi kumvikana? Kumvikana neza. Okay, jya ukanda, tugiye kukubwira kode ariyo ukoresha wiyandikisha. *182. *182. *8. *8. *1. Alo? Alo? *1, wabyanditse? *1. *15. *15. 0 4. 0 4. 7 8. 7 8. Akanyenyeri. Akanyenyeri. 25,450. 20. Ushireho urwego, uhite wemeza. Nemeje. Ndabona amafaranga aje ku muntu witwa ngo nimba ari Mukamana Vestina. Yes, n'ayo mazina. Noneho ni ukuvuga ati ufite email yitwa ngo iki? Email yitwa ngo Nzabandore Emmanuel. Nzabandore Emmanuel. Ni ukuvuga ati tugiye kukohereza ubutumwa bugufi, turi kubona umaze kwishyura, amafaranga twayabonye. Halo, ndimo ndakubwira. Amafaranga nayabonye, ugiye gutegereza igihe kingana n'iminsi 3 uraba umaze kubona ubutumwa bugufi buherekejwe n'izo miliyoni 25. Ibindi bikurikiraho tuzakubwira, kandi ibi bintu bigira ibanga, ntugire umuntu ubibwira habe n'umwe. Nta muntu ndi bubibwire, n'umugore wawe n'umwana wawe. Kandi ino nomero tuguhamagaye turagira ngo uhite uyitsiba muri telefone yawe, tuzongera kuguhamagara ubutaha. Ubwo ngubwo muzampamagara mumbwira nyine ko amafaranga yanjye ayo ngo mwanyemereye muri buyagayane cyane. Ugomba kuzabona mu minsi 3, twangiza tukakubwira n'ibindi bintu ukora kugira ngo uhabwe za nzu twakubwiye n'imodoka. Sawa sawa, ubwo nyine murakoze cyane. Turumvikana ko nomero ugomba kuhita uyitsiba muri telefone. Ndahita nyine. Kandi ntugire umuntu ubibwira n'umwe, habe n'umwana wawe n'umwe. Ni jye nyine ndabyigumanira, nta muntu ndi bubibwire. Uramutse ubivuze Daniel, byakugiraho ingaruka cyane zikomeye, byatuma abana bawe bajya muri risike n'umugore wawe. Sawa, umunsi mwiza Daniel. Blaze Rwanda.